Yes, reka ngusuze kandi nkwifurize kugira ibihe byiza wowe ukunda amakuru n'ibiganiro bitambuka hano kuri Iris Rwanda TV, twizere ko umeze neza. Niba utameze neza kandi wihangane, muri ubu buzima niko bigenda. Uyu munsi biba byanze ariko ejo biba bizakunda. Nitwa Jean Bosco Abayisenga, muzaniye amakuru agezweho muri aka kanya. Nyuma yo kukubwira amakuru atandukanye y'uwaguye mu kiyaga ni mu karere ka Bugesera, kuri iyi nshuro nzanye andi makuru wavuga ko ababaje anatangaje ntiyaba abeshye. Inyamiryose, reka mbanze nsuhuza abantu baherereye i Nyamirambo kubera ko ahitwa Cosmos, ngira ngo abantu batuye mu mujyi wa Kigali barahazi. Ni hamwe mu hantu habera ibikorwa benshi bakunda kwita iby'uburaya. Muri aka gace ka Cosmos, nyuma y'uko umutipe yifunganye umwana w'imyaka iri munsi ya 18 akajya kumurya ndetse cyangwa se nyine kwiha akabyizi nk'uko bamwe babyita. Reka tubivuge mu magambo yeruye ngo agiye gusambana n'uwo mwana, akaza gukekwaho ko afite imyaka iri munsi ya 18, bahise bayabangira ingata mu muhanda rwose barirukanka. Turaza kukubwira byose kuri iyi nkuru itangaje, isekeje ariko inababaje. Turaza kukubwira kandi mu karere ka Bugesera aho ubuhanuzi bwatumye yica abamureze kandi yari imfubyi. Ese byagenze gute? Ni gute umuntu ashobora kwica abantu bamureze kubera ubuhanuzi, kubera Imana yamuhanuriye? Ese niba ari Imana nabyo ushobora kubyibazaho, cyangwa ni ubuhanuzi butuzuye? Byose turaza kubikubwira. Icyo usabwa ni ukugumana natwe muri aya makuru maze ukamenya ibijya mbere, aho rwose amakuru akomeje gucacana hirya no hino rwose avuga ko uyu mugabo cyangwa se byose turaza kubikubwira. Reka mbere yo kubikubwira banze kubikubwira ku buryo bw'imvune, maze gusa be gukora subscribe niba utari wayikora, maze ufungure notification kugira ngo ujye uba uwa mbere ubona amakuru n'ibiganiro byose bitambuka hano kuri Iris Rwanda TV. Niba uherereye mu karere ka Musanze n'ahandi hirya no hino hatandukanye mu gihugu, uzana ibikorwa byawe tubyamamaze kugira ngo ubashe kumenyekanisha ibikorwa byawe, kuko uwabuze umuranga yaheze kwa nyina nk'uko umunyarwanda akunda kubivuga. Ntabwo ndi mwiza cyane mu migani, ariko nyine icyo nashatse kuvuga mwacyumvishe. Reka mwikaze ku buryo burambuye. Mbere yo kwerekeza i Nyamiryose Cosmos, reka duhere mu karere ka Bugesera mu ntara y'Iburasirazuba, aho ubuhanuzi bwatumye yica abamureze ari imfubyi. Mu murenge wa Musenyi mu karere ka Bugesera, umusore w'imyaka 19 y'amavuko witwa Nkundimana Jerome yatawe muri yombi akekwaho kwica umukecuru n'umusaza. Abo bakaba ari ababyeyi bamureze mu gihe nyina yari amaze gupfa agasigara ari imfubyi. Biravugwa ko yabishe abatemye abasanze mu rugo rwabo, ahera ku mukecuru mu gihe yarimo amutema, umusaza aza atabaye nawe ahita amutema. Byabaye mu masaha y'umugoroba yo kuri tariki ya 16 Gicurasi 2024, ni ukuvuga ni ku munsi w'ejo bundi. Abaturanyi batabaye basanga umukecuru yapfuye ariko umusaza yakomeretse cyane, nawe agejejwe kwa muganga ahita yitaba Imana. Bamwe mu baturanyi b'uwo muryango bavuga ko icyateye uwo musore kujya kwica ababyeyi bamureze ari abanyamasengesho b'abahanuzi bari baraye mu rugo rw'uwo musore, nyuma ngo bakamubwira ko intandaro y'ibibazo byose afite ari abo babyeyi bamureze. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musenyi, Gasirabo Gaspard, yemeje iby'uru rupfu rw'abo babyeyi ko rwose batewe basanzwe mu rugo rwabo, aho mu murenge wa Musenyi ariho aba bari basanzwe baba. Uyu musore akaba ayiriho yabateye abasanze. Gusa uyu gitifu yavuze ko nta makimbirane yari asanzwe azwi hagati y'uwo muryango n'uwo musore bareze. Uwo musore ukekwaho kuba ari we wishe aba babyeyi yatawe muri yombi nyuma yo kugerageza guhunga akaza gufatwa. Ubu ari mu maboko y'inzego z'umutekano mu gihe iperereza rikomeje kugira ngo ashyikirizwe ubutabera. Gasirabo Gaspard uyobora umurenge wa Musenyi yaboneyeho umwanya wo gusaba abaturage kujya birinda amakimbirane no kwicungira umutekano. Ngahe nguko rero ibyabaye mu karere ka Bugesera. Sinzi niba nakubwira ngo biratangaje, sinzi niba nakubwira ngo birababaje, ariko nyine njyewe ku bwanjye birababaje kubona umusore w'imyaka 19 yifata akajya kwica abamureze. Ariko nanone nshobora kutamuhamya ikosa 100%,
ahubwo ubuhanuzi bw'iki gihe nabwo burya ngo buzarikora. Tumaze iminsi twumva hirya no hino ku mihanda ya hano i Nyarugenge bigenda bivugwa ko rwose bivugwa ko imihanda yanyereye kubera ubuhanuzi bukomeje kugenda buvugwa hirya no hino, kubera nyine ibyo byose rimwe na rimwe biba birimo ubuhanuzi bw'ibinyoma. Munyemerere ngaruke i Nyarugenge, mu karere ka Nyarugenge nyine ni ahitwa i Nyamirambo Cosmos. Aha habereye ibitangaza nyuma y'aho umusore ayabangiye ingata nyuma yo gukekwaho kujyana umwana muri roge. Umugabo uri mu kigero cy'imyaka 40 yahuye n'uruva gusenya ubwo yari yazanye umukobwa bagiye kwiha akabyizi cyangwa se nyine gusambana, ariko uwo mukobwa bari kumwe agakekwaho kuba munsi y'imyaka 18 y'amavuko ndetse akabura ibyangombwa byerekana imyaka ye. Ibi byabaye mu ijoro ryo kuwa 17 Gicurasi 2024, ni ukuvuga ni mu ijoro ry'ejo nyine ahitwa Cosmos i Nyamirambo. Amakuru agera ku kinyamakuru Igihe avuga ko uyu mugabo yasohokanye n'uwo mwana w'umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 16 na 17 amujyana mu macumbi kugira ngo bagire ibyo bakurikirana cyangwa se nyine bihe akabyizi, mu ijambo rimwe kugira ngo basambane. Icyakora bamaze kugera mu cyumba nibwo uwabakiriye yaje kubabaza ibyangombwa, uwo mugabo arabibona ariko uwo mukobwa arabibura. Umukozi wo kuri ayo macumbi yahise agira amakenga abasaba gusohoka ariko babanza kwanga. Nyuma yo kwanga nibwo yababwiye ko agiye guhamagara inzego z'umutekano. Bucyana Haridi ni umwe mu batanze amakuru aho ikinyamakuru Igihe ubwo cyageragayo yatangaje ko rwose uko byagenze ngo umwana yabuze ibyangombwa abeshye uwari umaze kubaha icumbi ko yabisize mu rugo. Gusa uwabakiriye yahise agira amakenga kuko byagaragaraga ko ari umwana cyane. Uwo mugabo yabwiwe guhamagara polisi, ariko nyine akimara kubyumva, ndavuga wa wundi nyine wari wasohokanye umwana uri mu kigero cy'imyaka 17 na 16 ahita ayabangira ingata. Uwatangaga amakuru yavuze ko yashidutse ari gusohoka yiruka ahutaza abantu, nibwo bumvise bavuga ngo ari guhunga inzego z'umutekano kubera umwana yari azanye muri roge. Uyu watanze amakuru yongeyeho ko n'uwo mwana w'umukobwa muri ako kanya yahise asohoka yihuta avugira kuri telefone kugira ngo atagira inzego zihamusanga. Umukozi ukora muri aya macumbi utarifuje ko amazina ye atangazwa yabwiye Igihe ko yagize amakenga cyane nyuma y'uko uwo mwana amubwiye ko yibagiwe ibyangombwa bye mu rugo. Ngahe nguko aho yavuze ngo yaje barinjira ndetse ngo abasabye ibyangombwa ntibabimuha, ariko nyine uyu mugabo akaba yari yamujyanye kugira ibyo bakurikirana, kwiha akabyizi cyangwa mu ijambo rimwe gusambana. Akomeza avuga ko muri ako kanya uwo mugabo yahise agira ubwoba amubwira ko atari ngombwa guhamagara polisi, ahita asohoka yihuta, ageze hanze ariruka ndetse n'uwo mwana ahita agenda amukurikiye. Mu bantu twabajije hafi aho nta muntu wabashije kumenya amazina y'uwo mugabo n'uwo mukobwa bari kumwe kubera ko ngo nta n'uwari ubazi hafi aho ngaho. Ikigaragara cyo ni abari baturutse mu bindi bice by'igihugu bitari Nyamirambo cyangwa se Cosmos. Abantu benshi bazi mu Biryogo kuri 40 Cosmos bakunda kuhabonera ibikorwa nk'ibi ngibi. Uyu mugabo rero ngo yayabangiye ingata mu muhanda arirukanka rwose, bamwe bagira ngo ni umusazi. Ni mu gihe cyo n'umwana bari kumwe yahise amukurikira nawe yirukanka. Gusa mu bwenge bwinshi cyane uyu mukobwa yagiye ari kuri telefone ajijisha kugira ngo hatagira umukeka. Ngahe nguko ibyabaye kuri uyu musore nako ni umugabo, kubera ko umuntu w'imyaka 40 rwose aba akuze cyane ku rwego rw'uko aba atakwitwa umusore. Ngahe nguko Inyamiryose Cosmos kuri 40 ibyahabereye. Ayo niyo makuru agezweho aka kanya. Gumana natwe ukore subscribe ufungure notification, kubera ko isaha n'isaha twebwe tuba turi kugutegurira amakuru agezweho, by'umwihariko ayo uba utasanga ahandi. Ushaka kwamamaza kuri YouTube channel izamuka neza mu Rwanda, Iris Rwanda TV, nta kindi wakora usibye kutwandikira tukakwamamariza ibikorwa byawe. By'umwihariko baherereye mu karere ka Musanze, muzana ibikorwa byanyu tubyamamaze ku mafaranga make, kubera ko televiziyo imwe yonyine izwi mu karere ka Musanze ni Iris Rwanda TV. Ndagushimiye cyane.